None wumiwe, wabaye iki? Why are you running? Why are you running? Aho mundebere ni agasuzuguro kenshi, ni iki? Haciye bugufi, wenda ntaze muri iyi bage kugira ngo njye mu kazi umeze neza, sige wahondowe. Utishimye, wabaye iki? Ni iki wabuze? Ni wenyine si aho ushaka kumbabaza y'u Rwanda. Reka agahinda ntakajya kugeza ryari? Ubundi umwana nkawe w'imyaka ingahe ufite agahinda? Wowe uhaha, ni wowe wishyura inzu, ni wowe wishyura amazi, wishyura iki? Cyangwa wenda byihurire nibyo birakushimisha. Wabaye iki? Ntacyo. Ngaha hari iki? Ndebe kubera abantu bicaye. Ubu ndabona ufite ibibazo. Umva, uvugishe, uvugishe. Ubona kare. Umwana hari mfite umwana hari, umva ibyo nkubwira, ibyo kuvuga ngo uri umuki, wowe nasenyeye ko mufite. Mbwira nyine, uri umuntu mukuru, mfite umwana hariya yananiye, habe no kuvuga, yabaye icyo gihe wajyaguye muri koma, kandi ni neza ko yagiye, nta kibazo ubundi afite, ubundi muri make. Umwana yakunaniye? None se urwaye ibikanu ku buryo umuntu ufite umutwe ungana utya kwikorera umwana uri umwe yakunanira? Ya, kujya wenda yishime mbere se, muri make wenda yitanzuye nk'abandi bana. Ibyo nibyo yakunaniyemo? Hi, reka umwana utishima ntabwo nawe umubyeyi byagushimisha. Wese wabuze igihugu. Nawe rero ubundi tugugiye, ubundi wowe uri kumva wowe ariko waneza n'andi makosa. Wesobanuye ikibazo ukuntu giteye, kuko umbwira ngo umwana yakunaniye, yakunaniye se? Ndi kukubwira. Arimo no mu gikapu Oya, cy'ahubwo. Oya, nari ngiye ku kazi nguya, nawe njya ku kazi. Umwana yakunaniye se? Ibintu bimeze. Yakunaniye te nawe ufite? Umwana habe no kuvuga, habe no ku muri make, kandi nzi neza ko iyo yariye, yananyoye, arambaye neza, uri muri make ameze neza, ariko habe no kwishima, habe na buri buri. Bamugaburiye imijunjama? Ese wenda nimba ari ibintu bamuhaye. Arajunjamye. Yajya arajunjama Hanyuma? Ahubwo nta muntu wamushimishiriza, wenda nkaba namurebera nk'agacupa. Akazi kumva ndagafite, ibyo nibyo bintu nkora. Umwana wasereye, wa wundi wajunjamye wajyana urukubo, uwo ngo ndamusetsa, iyo yaba namenye agira ahita amera. Ubu turi kunderanje. Ndamusetsa ahubwo Tugende. Ufite mituweli? Papa, tugende. Ni nangaha namusize, aracyajunjamye. Niki cyajunjamye? Uwo. Ushobora Kaze nzana agatebe twicara hariya, mbikora ngaho hari ikizuba. Kosha cyaswo ni cyane kiriya nicyo cyaswo. Yego. Iki sikari nicyo nyirabayazana sha. Dore n'ubu. Katwicaraho gakeya wowe, ngwino sha, ngwino n'uyu mujunjame wawe mbanze mufashe. Yesi cyana cyamadagazi aba yariye. Nta kintu yambaye muri uru rugo. Cyama. Umwana umwe se yananiye. Ese uri umwana wawe? Pe, utwatsi tudasa. Tayari baragucyubura. Wenda amatwi yo ntabwo dusa, ariko ahandi turasa. Agira amatwi y'inzobe gutyo, waba ufite amatwi asa utyo ngo ni Harimo n'agasura ka nyina. Ni agatangara impamvu akusuzugura. None se iri kubona iri jigo ukareba n'iryo ryawe ni amahuriro? Erega ni ikibondo, kiracyari gito. Ikibondo wese uri umwana asa gutya. Ariko ubundi ibyo ntabwo byo cyakuzanye, ibyo tubivemo. Ushaka kwishima nk'abandi. Nshaka wishima nk'abandi. Erega nicyo nkuzaniye. Ahubwo ntabwo twavuganye angahe, urama angahe? Oya, wowe umwana nguyu nimbona yishimye ateye umugeri nk'abandi, nakwemera agacupa. Unkoreza urushyi mu matwi sha, bwangu kinkubitire. Nka gutya. Iyo niyo miti yawe se? Oya, uriya umwana hari ukuntu usanga afite inzika. Uriya gutya ushobora no kubona agusuzugura, ariko iyo yajya agenda agukoramo buke buke. Aho ngaho ni gusuzugura umubyeyi. Mwongere sha, mwongere rimwe nk'igipfunsi, ariko nka gutyo. Urabona ko umwana atangiye guseka. Noneho sha, reka nze nkwereke. Noneho. Yakoresha uburyo bwose bushoboka ku buryo umwana ahita aseka. Igihunya hano uragweye kigusuzuguza umwana w'umuntu w'umugabo. Ahita aseka. Kanze nkwereke ahubwo zanira. Hanyuma yagushuka. Nibaho muganga cyane, njye waretse nkagukorera akazi kanzanye. Kuri ako kazi da. Mu dupapuro tw'ino nzu yawe, dore ukuntu tubigenza. Udupapuro tw'ino nzu yanjye? Udupapuro nyine tugaragaza nyine. Ibyangombwa by'inzu muri make. Dore ukuntu tubigenza. Erega ntabwo iyo njya ku kazi sinabisiga. Tujye tubinonosora buriya gutya umwana ahita aseka sha. Ngaho rero, sinajya ku kazi ngo nkore akazi umwana wanjye amaze ameze nabi. Nta n'ugukorera iki? Dore aha ngaha niho handitse yuko ino nzu bayikugurishije sha. Bayimpaye. Bayiguhaye. Tuza sha, rwose yari umutwe.